cyane siko w'umunyamahirwe ngo ukanda mu rugero nico batwibutsa reka rero dutumikire abadutumye hanyuma turagaruka n'inkuru twebwe turagaruka nyuma yuko tumaze kumva inkuru ya Jacques Tuyishime. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho Kiofel Magodoro Dodoma. Chers parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kwiye umwana wawe ari uburezi, Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke pre-nursery na nursery, aho hose mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisteme y'uburezi y'Ubufaransa n'Ububiligi, aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe. Muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi, banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije. Aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi. Bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo. Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Fer Rugeza kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni iruhande neza rwa station ya Engine. Ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 869 32 45. Kuko duhora twifuza kugendana n'ibigezweho, Sayona Rwanda ibafite ibikoresho byiza kandi ku giciro cyiza birimo televiziyo, frigo, radio, cookers ndetse n'ibindi byinshi. Batanga garanti ndetse bakagufasha gusuzuma no gusana ibyangiritse bakabikugereza mu rugo iwawe mu gihe waba utuye i Kigali. Ibi byose babigukorera ku buntu. Mu gihe waba wifuza kurangura cyangwa kubigura mu byiciro nabyo birakorwa. Sayona Rwanda, your dreams made real. Nibyo koko inzobere zabivuze neza, guhura mu gasabana muhuje ibiganiro nta kiza nkabyo. Hitamo neza rero musabane mwisomera inzoga zikorwa n'uruganda Advent Group Limited. Dore ko twakuzaniye likeri ziri mu moko atandukanye harimo nka Grand Desir izwi nk'umusaza wicaye, Swagga Whisky ndetse na Mambo Gin. Hitamo neza rero winywere likeri zacu zujuje ubuziranenge kuko twahawe ikirango cya S-Mark. Abifuza kuduhagararira ndetse n'abifuza kurangura wakwifashisha nimero ziri kuri ekran yawe. Ngiriwe papa, numvishije kuri televiziyo bavuga kuzigama kw'amashuri byitwa umurage w'amashuri. Ese papa, nanjye baranzigamiye? Ihumurire rwose, ibyo narabisoje. Sinumvishe ufite inzozi zo kuzaba umuganga? Yego papa, ndashaka kuzaba umuganga. Eh koko, none se papa Manzi, kuba ndi mushiki wawe ukamisha ayo makuru bimeze bite ibyo wavuganaga n'umuhungu wawe Manzi? Ngo bwize gano. N'ubwishingizi bw'amashuri butangwa na Prime Life Insurance. Wewe wari ubizira? Yego nari mbizi. Eh, nanjye ndumva noneho mwabishyiramo. No, biroroshye cyane. Ubwishingizi bufatira kuri telefone yawe. Fata telefone ukanda akanyenyeri 77 urwego ugahitamo umubare 4 umurage w'amashuri ugakurikiza amabwiriza. Very simple. Numva byorokeza.